Mwaramutse neza bavandi. Njya numva mugira abantu inama ariko ndifuza ko nanjye mugira inama. Munyihangane sinivuga amazina kubw'umutekano wanjye. Ndi umugabo maze imyaka 10 nubatse, nanjye nkeneye inama zanyu ndetse n'abandi bantu bazumva kino kiganiro bakazumva iri jwi ryanjye kugira ngo bangire inama. Nabanye n'umugore wanjye ambwira ko namuteye inda. Namuteye inda, ayambwiraga ko namuteye inda kuko twari dusanzwe dukundana kandi tumaranye igihe kinini, mu by'ukuri sinababeshya, kwifata hagati yacu ntabwo byari bigishoboka. Akimara kubimbwira sinabitinzeho, mpita nkora uko nshoboye kose dukora ubukwe turabana. Mu gihe cyarageze arabyara, umwana aza kuvuka, turamurera ndetse tubyara n'undi wa kabiri. Ubu ngubu muto muri bo afite imyaka 6. Mu kwezi kwa 9 nibwo nagiranye ikibazo na madamu wanjye kubera uburakari. Munyihangane ko ntibabwira wenda ibibazo twagiranye muri rusange, ariko tukimara kujyana ibyo bibazo yahise ambwirana uburakari, arambwira ati niba ibintu byose unkoreye nagira ngo mbanze nkubwire yuko no mu bana bose dufite nta mwana wawe n'umwe urimo. Iryo ari ijwi rya madamu ubimbwira. Nuko amaze kumbwira atyo, numvishe ubwenge bwikaraza ariko sinabiha agaciro. Arambwira ati n'umukuru twabyaranye we ubwe ntago ari uwawe kuko nawe namubyaranye n'umu ex wanjye. Nabaye nk'utabyakira neza ariko ndimahoroniza ndabyakira, numva yuko abivugishijwe n'inzoga kuko yari yasinze. Ubwo naratuje nyine, mumaze gucya ndongera musubirishamo, ndavuga ngo ubwo inzoga zimaze kumushiramo, reka mubaze neza ibyo yarayambwiye. Mbimusubiyemo ambwira ko ari byo, ndetse se w'umwana ari we mu ex we yambwiraga, ambwira ko afite gahunda yo kuzaza kumutwara. Ubwo urugo twatangiye kugenda nabi nyine, rutangira kuzamo amakimbirane yeruye, kuko n'ubwa mbere nubwo twagiranaga amakimbirane ntabwo byari ibintu bikaze cyane, byari ibintu biri aho, ariko noneho amakimbirane yatangiye kuza ku buryo bweruye. None ubu uwo mu ex we yambwiraga yaraje arambwira ngo akeneye umwana we, kandi uwo mwana narangije kumwiyandikishaho nka papa we. Ikindi, uwo mwana namuzigamiye muri Prime Life Insurance, kugeza ubu ngubu namuzigamiye amashuri ye ya segonderi ndetse na kaminuza. Ubu ngubu nabuze icyo gukora, ariko namubwiye ko umwana ari uwanjye, none ngo akeneye ko tujya gupimisha DNA kugira ngo amenye neza neza ko ari uwe nk'uko nyina w'umwana yamubwiye. Nyuma yo kubyumva ntabyumvishe mbura icyo nakora, mungira inama gusa. Uwa kabiri we madamu wanjye ntabwo arambwira ngo ni uwa runaka, ariko nyine nubwo atarabimbwira no kugira icyizere cy'uko ari uwanjye ntajyari, kuko yambwiye ko atari uwanjye nubwo atarambwira nyina, atarambwira se. Ubu ndimo ndibaza niba nakomeza kubana n'umugore umeze atyo cyangwa niba dushobora gutandukana. Mumbabarire mungira inama, ndaremerewe pe. Turabasuje abakunda kudukurikira ku Kingdom. Hano muri studio ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na nanjye A to Z, hanyuma ndetse na Zero to Hero. Igisobanuro cy'ubuzima bwacu Yego, ni Zero to Hero cyangwa se Hero to Zero. Zero to Hero. Okay. Hanyuma rero abantu mudukunda turabashimiye cyane, abantu bitabira gusura urugo rw'amahoro, turabakunda cyane kandi tubahoza ku mutima. Turi mu kiganiro rero urugo rw'amahoro. Hano rero dufite abantu batugisha inama ariko mu nyandiko, hanyuma bigashyirwa mu mvugo nyuma yuko bamaze kutwandikira. Ngira ngo mumaze kumva iri jwi ry'uyu mugabo uburyo yashatse uyu mugore we bikagenda. Antoine. Uyu mugabo ibibazo by'intoki byo kutabyara ariko mu rugo akaba afite abana. Urabyumva uti? No mugabo nagize ingorane zitandukanye.
yagize gukunda umukobwa, buriya ni nayo mpamvu Mm. abantu bajya bakunda bagirana urukundo, bajyana mu rukundo, ariko Mm. bakongeraho utundi tuntu Mm. two kurya ibinyoni. Biriya bintu ntabwo ari byiza. Mbese baba bashaka Ibintu byo ubundi kugera, ibintu reka byo nkubwire. kugerana hera Mm. mbere y'igihe Mm. ntabwo ari byiza. ariko Uyu wari mugabo uzi yuko Mm, buriya nubona umuntu umushakanye mm, mutari mwagera kuri rangingo mm. kandi mwarakundanye, bityo ntabwo yagukundaga, yarakubaraga. Mwarageze ku ngingo. Iyo muba mutaragera ku ngingo Eh. burya yabaga akubeshya. Wapi pe. Ni Uyu ukuri. mugabo, Mm. uyu mugabo iyo aza kuba atarigeze Mhm. agera ku ngingo, Mm. arya ibinyoni cyangwa ngo agerane ahera n'uyu mukunzi we, Eh. ibibazo byose yagize ntabwo aba yarabigize. Yego. Byose yabitewe, buriya uriya mukobwa yaramubaze aramubwira ati uzi ko wanteye inda. Mm. Umuhungu bitewe n'uko Mhm. basangiraga ibinyoni aravuga ati ariko bino bintu koko birashoboka, Mm. ibi bintu ni ukuri. Mm. Amaze kwemera ko ari ukuri rero, ni Mm. nako yafashe umwanzuro wo kwirengera ingaruka zabyo, yiyemeza kugira gute kurera kubana abantu nawe, bana. guhita areba uburyo yagira gute akora ubukwe bagahita babana. Buriya wasanga nk'uriya mwana wa mbere Mm. ari uw'umushumba waragiraga nk'inka Oya, z'iwabo. kandi wumva yatubwiye yuko uwo mwana ari umu ex we, ngo ni umwana w'umu ex we. buriya ntabwo uzi ibintu biba mu ubwo umu ex we wasanga ari n'umushumba. uzi ko abagore bagira amabanga kurenza abagabo. Abagore bo bararenze. Buriya uzarebe Mm. ninde wabivuze ra? Turi mu kiganiro urugo rw'amahoro. Urugo rw'amahoro tujye tubwizanya ukuri. Kugira Mu rugo umugisha tujye ugatunga tubwizanya abana, ukuri. byibuze niba utunze abana 7 Mm. menya ko bane atari abawe, 3 ari bo bawe. Oya, ibyo ngibyo nanone waba ukabije. Oya, Cyokora birashoboka yuko bose, biranashoboka ko bose baba byonyine. batari n'abawe. byo byonyine muri cya gihe umugore afite kuba akiri kumwe n'aba ex be, Mm. ntabwo biba byemewe kwizera ko abana azabyara bose baba ari abawe. Mm. Wabwirwa n'iki ko bakiri kumwe? Nyine nibyo nakubwaga n'abagore. Uyu muntu wasanga atari n'umu ex we, wasanga ari n'umubesto. Hari abantu hanze bitwa ngo n'ababesto, ngo ni inshuti z'umuryango. Ako bari abantu njye ntabwo njya mbizera. Inshuti z'umuryango n'ababesto. Mu rukundo hari abantu bita ababesto, hakabaho n'abantu bita inshuti z'umuryango ku bantu bubatse. Inshuti y'umuryango ze ntuzi ko ubundi inshuti y'umuryango umugore yibwira ibibazo byose byo mu rugo. Akavuga ati ariko buriya umugabo wanjye ntabwo agezayo, atari kuzaza nkwereka ukuntu tugezayo. Oya, uzi yuko aho kugira ngo ugire inshuti y'umuryango wagira ibitabo byinshi mu rugo bikajya aba ari byo bigira inama abantu bake. ukaba ari byo usoma. Mm. Rero uyu muntu yagize ikibazo kuva yarabanye n'umukobwa mbere y'uko babana nyirizina. Icyo cyo yari yakishe. Yego. N'umuntu urimo kutwumva duteze amatwi, ukaba uri mu rukundo n'umuntu, uri umusore n'inkumi, ukaba uri umusore ukaba uri mu rukundo n'inkumi, ibyo bintu bikaba bikubaho, umenye yuko ibibazo nk'ibi ngibi bigutegereje. Umukobwa icya mbere mushobora kuryamana akakubara, hashira igihe akakubwira ati wanteye inda. Ashobora kukubwira ati wayinteye mu cyumweru cya mbere kandi yarayitwaye mu cya kabiri atari wowe mwabonanye. Azi n'uwayimuteye ariko wowe akabona ni wowe bishoboka ko mwabana, kubera yuko undi wayimuteye nta gahunda afite yo kumushaka cyangwa byari irari gusa ntanamukunda cyane rwose. Rero arimo aratugisha inama avuga ngo ese ko umwana w'imfura ngo afite imyaka 6, nyirawe yaraje kaza akavuga ati nje gutarura umwana wanjye, umwana w'imyaka 6 yego, kandi ikindi niba utabyemera tujye gupimisha DNA. Ese nkora iki mbyemere tujye gupimisha DNA? Ese nsanze utari uwanjye kandi umwana namwiyandikishijeho, ego wasanga hari n'ukuntu umuntu aba ajya afata n'inuze n'ubwishingizi, ugasanga yanamwishingiye n'amashuri, umva nyine yishingiye kaminuza na segonderi. Igihe umva mubwira ayo mafaranga yose ayishyura buri kwezi. Igihe hari ikintu nabwire uyu mugabo cyangwa se hari inama namugira, ibintu byo kuvuga ngo namwiyandikishijeho, ubu se hari igihe umuntu yiyandikisha ihene igapfa. Ihene se bayindikisha ihene z'ubudehe. Oya, wenda reka tuvuge inzu.
hari cyangwa igihe inzu umuntu yiyandikishaho inzu igashya. hakaza nk'inyuze nk'ibiza ugasanga inzu yatembeye mu mazi yagiye. ibiza Nk'abantu batuye mu birumvikana. bihugu byo hanze muri za Nigeria nibo bakunda guhura n'ibiza bituma amazu atemba yose akagenda inzu ikarengura. None nibongera ubuzima bugakomeza, ahubwo natabirane ejo atazasanga nawe bamugize umuzungura mu mitungo ye. Hari igihe ashaka gukomeza gutya ibintu akabyoroshya akazajya kwikangura kuvuga ngo uyu mugore ngo abana nabiyandikishije oya ngo batangira ubwishingizi, ahubwo hirya y'ejo azasanga n'imitungo atungiyemo bano bana nakomeza nayo yarabaye iyabo noneho umuzungura ari we. wazaba yitwa umuzungura kandi burya umuzungura wemerewe kumuha ari uko ubishatse, umuha ku nzoga z'abagabo gusa. Ahubwo iyo utarapfa ntabwo aba afite uburenganzira. Umuzungura azungura uwapfuye cyane rwose, umuntu iyo akiriho ntibishoboka. None se buriya nicyo wabwira urubyiruko? ubundi Pawulo aravuze ngo abatararongora byaba byiza mutarongoranye. Bishatse kuvuga iki? Niba byihorere mwisitire yingira, ariko ibintu byo kurongorana mu byihorere. Ariko reka tubabwire twebwe mo turubaka urugo rw'amahoro. Yego, rero mu kubaka urugo rw'amahoro ahangaha ntabwo turi bukore mu rubyiruko ngo urubyiruko turubwire ngo ntimuzubake, ahubwo reka tubahe uburyo bwiza bwo kubaka. Niba uri urubyiruko waba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo urugo rwawe ruzagende neza. Yego, ariko niba uri urubyiruko dukomeje, yego, banza urebe umuntu mukundana umwiyumvamo, ubundi hari umuntu ku buryo ingaruka zose zabera mu rukundo wazihanganira. Hari umuntu wavuze ngo impeta ujya uzibona zino abantu bambikana, ngo impeta ni ipingu ry'ubuzima bwawe bwose. Aravuga ngo hitamo neza umuntu muzambarana iryo pingu, muzafunganwa muri iryo pingu, ejo utazabaho wicuza. Ubwo rero niba uri urubyiruko tereta neza, amarangamutima ntagukurure, uturangabwiza ntitugukurure, ahubwo tereta neza. Yego, kandi burya bajya banga ujya gutereta umwana abanza nyina na se harya atereta ababyeyi. ujya kurambagiza umwana arambagiza nyina, akabanza kurambagiza nyina, yaba ari umuhungu akabanza kurambagiza se. Ni ukuvuga ngo umuntu muri kumwe mu rukundo, yego, buriya ikintu cyo kwizera ni ikintu gikomeye, kandi ibintu byose bipfira mu kwizera cyane. Yego, umuntu muri kumwe umwizeye bingana iki? ariko nanone utababwira ngo kwizera ntibizere. My friend, umuntu mwarahuye muhura ari mukuru, ntuzi aho yakuriye, ntuzi ibyo yakuriyemo, ntuzi mbere y'uko muhura uwo bari bari kumwe. Nta muntu ureba utagira umu ex. Yego, kandi wa mu ex wakubanje mu kibuga, azi tekinike, azi uburyo ikibuga kinyerera, my friend, azi uburyo, azi inkweto yakambara muri icyo kibuga. Uwo mukobwa ukunanira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, we yabishatse yagaruka ni rimwe gusa, kubera ko ikibuga uko kimeze arakizi. Mbese ubwa butaka azi ngo nambaye urukweto rumeze gutya ahantu hagenda simpanyereje. Wa muntu aramuzi neza cyane. Anytime rero uwo uzahura n'umuntu udahamye, uzaba atarafata umwanzuro wa nyawo, uzakomeza kujya mu ba ex, uzahura n'ibibazo uzabona. Ubundi aba ex basenya urugo ntibubaka, cyane cyane ko nta gahunda baba bafite. Noneho dore hari uburyo aba ex baba bateye, hari igihe baba barabanye, yego, bigererayo basangira ibinyoni, bagira ibiki n'ibiki, akajya kubyuka iruhande akagenda bakongera bakabibya. Mbere bakaba barabikoraga batinya, akavuga ati ariko ubundi ndamutse muteye akambwa ko namuteye nabigenza. Noneho bakajya babikora batinya, rimwe na rimwe bakanikingira. Ariko wa mukobwa washatse utarafata umwanzuro cyangwa udafite umutima wo guhama hamwe, iyo umugejeje wawe, wa mu ex ntabwo aba agitinya. Amanuka Kizimbabwe, amugeraho akamanukiraho, ntaba agikeneye ubwirinzi habe. Abavuga ati ngize amahirwe nanamutera inda,
kuko muteye inda umwana nta wanjye kibazo umwana yazabaho afite neza. se, umwana yaba afite se, Ya. sibyo? Mm. ntazanamutarura kera, Hey. nta kibazo. Noneho rero yanahagera akidagadura akumva yuko nta n'ikibazo gihari pe, akumva ibintu nitereje, ibintu byaciyemo kubera yuko afite aho kwihisha, ntabwo akihisha mu murima w'ubunyobwa yabonye igihuru. Yego. Noneho rero ugasanga n'ubundi barakomeza barakuzenguruka, noneho bisanzuye nta n'ubwoba nta n'ikibazo. Ejo umugore yatwita akaza akubwira tuzi ko wanteye inda cyagiye burya. Ahubwo ngewe buriya reka nkubwire, kwirara ni kubi. Ngewe ntabwo nabyara umwana ngo sinjye gupimisha DNA. Ubaye uri umugore se? Uko byaba bimeze kose. Ubu umwana uzabyara uzamupimisha? Yego ko mwana yanjye ngomba kumupimisha nkareba ko n'amaraso y'umugabo wanjye nayo atavangiye atajya kureba aba ex biwe ngo none se ku buryo ajya kureba aba ex bawe Yamara none akabyarana umwana nawe yarivanze nawe aba ex cyane rwose. Ibyo bintu byo kumbwira ngo ndabyara n'umugabo nawe ajya kureba aba ex wapi, ahubwo ni ukugenda nkapimisha. Okay, twari turimo kugira inama urubyiruko. Mugerageze kwifata, umuti nta wundi ni ukwifata. Uno muntu yataza kwifata, yaza kwifata ntabwo aba afite ibibazo bimeze gutyo. Yego. Aba yarashatse umuntu. Niba kwifata bananiye, mukoreshe ubudukingirizo, umenye yuko ariko buriya rero umuntu uvuga udukingirizo, agakingirizo ariko 50 hafi 100%. Twiga ibintu bita biology, hari ukuntu umwarimu yigishije ibintu bigendanye na za sex, ageze agatangira bati rero nibibananira muzakoreshe kondomu. Marangukira ati ariko buriya wigeze ubona umuntu wafashe bomba akayinyunyira mu ishashi? Wigeze wumva imuryohera? Kirazira kurira bombo mu ishashi. Ari umwana ubimubwira cyane. Ariko uwo mwana urumva ko nta kirimo. Rero ihangane uyinyire mu ishashi, utegereze igihe uzazana umuntu ukamugeza iwawe, ukamenya ko urugendo ugiye gutangira ari urwanyarwo. Yego. Kandi noneho n'umuntu nsoza agiye mugira inama. Turasoje se? Oya, jereke no muntu mugira inama. Yego. Buriya uru rugo mu by'ukuri ntabwo ashatse. Yemba numva urugo icyambere kugira ngo wizere ko umuntu mugiye muzabana koko. Mutereti hagati y'imyaka 2. Nubwo bavuze ngo ibitinze ngo birapfa. Oya. Muterete mu myaka nk'ibiri, ubanze umuterete umugende runono, uterete abaturanyi baturanye nawe, umenya abakunzi yakundanye nawe, ubanze urebe ko batakiri kumwe, ubanzure buri kantu kose. Umenye niba iyo hatsimbuye n'igare ryawe mu rugo iwabo, urebe niba nta modoka ihaparika. Icyo kintu numara kukimenya, ikibazo kiba mu rubyiruko. Urubyiruko rukunda face to face. Umuntu agati yambonye nanjye namubonye, twese turi beza. Nge namubonye mbona arankwiriye. Ariko ari akantu abantu bajya bashyira ku mbuga nkoranyambaga bambona uko Imana imuremera umufasha imukwiriye uzajya umuhonda. Bakunda kubakoresha umugore ari gukubita umugabo yamumenaguye pe kawate nuko Imana imuremera umufasha ugize ibiki umukwiriye. Mwa bakobwa mwe n'abahungu nimutabanza gushishoza ngo murebe aho mugiye gushakana nabo, namwe muzaririmbirwa ndi muvanga Imana yabaremeye abafasha bakwiriye kandi ntabwo biba bikiri. Umufasha wo kugutesha umutwe rwose akumena. Ugasanga baranabikurira imbere mu bukwe ngo imuremera umufasha umukwiriye, ugasanga izo ndirimbo muzarimbwa mu bukwe bwawe. Ariko uwo ngo kumva nawe ugukwiriye ni uwo nguwo. Nyuma yo kubona uwo nguwo ugukwiriye, buri abantu b'abakirisitu nibo babikora neza. Bafata indirimbo irimo bagashyiramo umukobwa, izina ry'umukobwa n'umuhungu kabisa, barangiza bakaririmba bagashyiramo amazina yanyu, bajya mwicara mukumva barayibaririmbye nyine. None wajya kureba ko nawe ndi bakuririmbiye ngo umufasha ugukwiriye, ahubwo ugasanga ni ukweza ku nkeke. So rero turabashimiye rubyiruko, nimwe Rwanda rw'ejo, nimwe rugo rw'amahoro turi gutegura. Mwige kandi tera agatebe wicare ku bakingdom, uzahakura inama nziza kandi zubaka. Mudufashe rero kugira inama uyu mugabo, twe twabivuze mu majwi yacu nka nasoza, ariko ngiye kumugira inama. Uyu mugabo ni narebe neza. Yego. Uyu si umugore yashatse. Uyu niba ari n'umugore yashatse, nta rukundo amufiteho. Ubundi hari ibintu bibiri bitagatingo ku mukobwa. Umukobwa iyo mudashakanye gukurikiranya amafaranga,
mushakana gukurikiyeho umuryango ukize. byose ariko ni amafaranga. Byose ni amafaranga. Bati uriya muryango nimujyamo hari umunsi tuzakira kubera ko nuwo kwa kanaka, cyangwa kubera yuko afite amafaranga njye ngiye kuba manager wayo. Ariko ari amafaranga ngomba kuyicaramo nkayarya. Biragoye kubona abantu 90% benshi bashakana kubera iyo mpamvu. Biragoye ko baba bahuye kubera urukundo. 10% niwo usanga. Niyo mpamvu ugomba kugenda witonze cyane rwose. Ubundi ngiye niyo mpamvu ngira abantu inama. Ahangaha wa mugabo banze rebo ngo ufite so umugore wenda wemere mu napasura ibyawe abitwara ari kusigarana amahoro, kuko uwo mugore icyambere muri abo bana wabyaye babiri waruzi karabawe wiyandikishijeho, ntabwo waruzi yuko atarabawe kandi yakubwiye ko atarabawe. Yego, hari n'igihe wasanga ari abawe dushaka no kubaguha n'abifite abandi bantu batwirira bakunze afite impamvu. Yego, noneho usibye n'ibyo uwo muntu mutarabyarana mu myaka 6 urumva muzabyara? Ntabwo bazabyara gute kandi umugore abyara hanze? Wasanga nako nta rukundo rurimo were kuvugana n'umwana bashobora kumubyarana nabwo bakazamutwerera abandi. Ntabwo wamenya ngo ni biki. Uwo si umugore ufite umugore icyambere mutabyarana mwarashakanye wakakubeshya ngo andinda kandi atari iyawe, uwo si umugore. Ibyiza nuko mwatandukana. Na mugore utwaye we utwaye ibandi. Abatarashaka iyo korasi irayizi. Nta mugore utwaye we utwaye ibandi, nta mugore utwaye we utwaye. Abenshi bashaka amabandikazi n'abandi nabo bagashaka amabandi cyane. Ariko burya ariko reka nkubwire, aho kugira ngo ubane n'umuntu wiyorobetse wakibanira n'ibandi n'umuntu weruye, kuko ibandi iyo ryikozeje hirya no hino ritari guhonda kabisa. Ibandi rirakumena rikakugwigiriza, ariko ubu bizi yuko ari ibandi. Noneho rero abatarashakana reka mbahe umuti. Yego, mutanga ibitekerezo mu nteko ishinga amategeko, bashyireho gahunda yo gusezerana imyaka 5. Imyaka 5 ariko yaraje nimuzajya mubona mudashobokanye mukaba muzi ko mumaze imyaka 5 mwarakoze mwarateye igikumwe, mufite kugera mu kaka divorce. nta no bya ya mafaranga yazagaho ngo bari guca abantu nyuma y'imyaka 5 nta kibazo. Genda babwati jewe ndumva rwose ndambiwe umugozi. Sinumva atari kwaka divorce n'ubundi. Ntabwo birirwa bakubwira ubundi mbere bashyiragaho udufaranga tw'umugereka bagasa nk'abantu babyanze, ariko byabaye niba ari 20,000 kandi 20,000 nta wabigura. Ibyo nta wabahinga yayahingira akayabona. Yego, ariko by'umwihariko leta yagakwiye gushyiramo igihe kigeragezwa. Wa muhungu we ukabanza ukagerageza umukobwa ukareba ko ashobotse, wa mukobwa ukabanza ukagerageza umugabo washatse niba ashobotse. Reka tubashimire, murakoze cyane. dusore kenshi kandi utange comment ugira inama uyu mugabo cyane.